kwiyunga nawe kwiyunga n'abakinyi bizabera mu kibuga hano nubundi bizabera ku mukino ukurikira kuri juni ya gatatu muri derby aho bibereye no bigomba kuzabera agomba gutsinda APR kugira ngo bwiyunge bube naragiye nimubwira Robertinho anabizeza ko azabikora azatsinda APR ndetse n'iriya match y'amagaju ngo arafite plan nziza iby'umupira by'umupira ni nk'urupfu igitego ni nk'urupfu match yari yarangije bibiri kuri kimwe amagaju buri gitego minota ya nyuma amagaju afite ikarita y'umutuku abizeza ko azatsinda ekipe ya APR ku juni ya gatatu gusa ntituramenye umunsi match izabera kubera ko yavuze abatariki 14 iyo weekend niyo APR izakiramo na piramide ya Kigali bisobanuye ko iyo match nayo izasubikwa bo ibintu bitatu kuri Lyon Sport twihuta kuko ni match twanakozeho ubushize ko dufite business nyinshi uyu munsi dufite amashampiyona y'Uburayi akomeye yo kuganira ndetse Police na APR zarakinye ikintu cya mbere Lyon Sport igomba gukora mu minsi mike isigaye ngo Mercato ifunge Lyon Sport mukeneye byanga bikunda gushaka rutahizamu nimero 9 ukomeye niba Lyon Sport yarakinishije Papley nka force 9 umukinnyi ukina ku 10 agakinishwa 9 no kuvuga yuko mufite ikibazo cya rutahizamu muri transfer policy z'iyi sezo amakuru niherewe n'ubuyobozi bukuru bwa Lyon Sport ubwanyu nabivugiye kuri radio Rwanda mwambwiraga ko mufite plan yo kugura rutahizamu ukomeye muzagura miliyoni 50 z'amanyarwanda n'ibihumbi 40 by'amadolari ndetse mukanagerekaho kuzana Hussein Tchabalala uzaba ari umusimbura we iyo yari polisi yanyu mwanyibwiriye ubwanyu hari n'abareba bakuntumyeho nawe ati rugaju atubwira rutahizamu miliyoni 50 ntabwo atubwira Tchabalala aravuga ati rugaju turabizi avugisha ukuri pe atari ko niba ari abantu bo muri reyo bamubwiriye azaza tubwire uko byagenze kugira ngo niyo mpamvu mbigaruye niyo mpamvu mbigaruye twe turi abanyamakuru tubabwira iby'amakipe yanyu avuga mu yandi magambo nashaka kubwira ubuyobozi bwari mwabeshye abafana banyu mwavuze ko icyabakomye mu nkokora ari ikibazo cy'uko mwari mutegereje amafaranga kuri Lyon Day mwashoboraga gukura muri match ari kubera muri stade amahoro birangira itabereyemo kubera impamvu twasobanuye tutagarukaho ariko ibyo ntimwakwemera ko byica sezo yanyu kandi niba mwari muzi ko kwizigira Odepar ni muvuga ko ugiye kugura rutahizamu wa miliyoni 50 nuko wemera ko iyo poste uyirwaye kandi ukeneye umukinnyi Lorenzo iyo ubuze amafaranga wateganyaga kuyakura ukora iki wemera guskwizinga yo budget wemera kwizirika ku mukanda ku bindi bintu runaka ariko icyo kibazo ukagikemura kuko kira definisa sezo yawe cyane ko no kuva sezo ishize rero sport ifite ikibazo cya rutahizamu cyane ni umwanya wari ukeneye kurusha ibyo kandi ibintu Lyon Sport izibigitunga iba kubera ba rutahizamu aba itungwa n'ibitego chose grave igitunguranye kandi bikinagukikina ateye impungenge nuko n'umwanya wo gufixinga nawo ari kuko haraburya iminsi ne gute ni ibintu byakorwa transfer wayikora mu munsi umwe amasaha 28 karangira ni ikibazo cy'amafaranga uko twaganiye na Robertinho ntabwo ari ikizere cyo kwazasinyisha rutahizamu so nta kizere gihe nje rero nkavuga ko uko Lyon Sport yakinnye yabisobanuye neza mu ijambo rimwe umutoza w'amagaju kuba hari rukunda broad Abdurrahman Papley yamushyiraga umukinnyi mu mugongo kuko si umukinnyi muremure ngo aratsindisha umutwe yarabizi ko Ombolenga ndetse n'uwitwa Bugingo ariho batera crosses baciye mu mpande yaravuze ngo kuko bafite rutahizamu mugufi ariwe Papley bakaba bafite nimero 10 mugufi Fisto nawe Fisto nanubwo afite metero 1.70 biravuga yuko imipira mu kirere batari buze kuyigerageza kuko barabibona yuko badashobora gutera imipira ngo bayitsinde igishoboka bari bukore ni iki nimero 23 bazajya gukora ibyo bita makati ni ukudatera cross bageze ahagana muri kona ahubwo ni ukuzajya binjira basa n'abagaruka hagati mu kibuga kugira ngo bakombine na bamuhire Kevin na ba Fisto babone kwinjiza baruko barukunda Abdurrahman Papley atsinda igitego icyo yabwiraga 23 be ndetse na umutima wa defense we ndetse na nimero 5 afite mu defense mufunge mediane ya amagaje afite mu defense icyo rero bakoze nicyo bita gukina block bar ni ugufunga bakabana bagakora urukuta ku Lyon Sport itabasha kwinjira mu rugo rw'amahina niyo mpamvu igitego cya mbere Lyon Sport yagitsinze kuri corner ni umupira wavuye ku mupira w'umuterekano muhire Kevin yateye hanyuma utsinwa n'umudefenseri Aimable uwo ni muremure ntago wabaye muri kombinezo
hanyuma igitego cya kabiri nige Adama yazaga ahitamo kutakora za kombinezo ba Keve bakoraga ashotera kure inyuma y'uruga rw'amahina urwo ko ni solution itandukanye naye ndio kuvuga ngo turategereza rutayizamo ngo tumugereze baro mu ruga rw'amahina ngo akozeho gusa baresunikira mu izamu Rayon Sports ikeneye umuntu ukora finition finissage urangiza akazi imercyenda iyo ni suggestion ya mbere icya kabiri mwatahana muri iyo match wenda kubataru mishoga rw'imikino umunsi biragaragara cyane ko Rayon Sports ikeneye kusubira ku kitwa drawing board kubijyanye n'uburyo igomba gukemura imibanire yayo n'imyumvire y'abakinnyi mu isi y'umupira w'amaguru w'iki gihe gute ndumuntu rugaju udashyigikira ibintu bimwe na bimwe bishobora gukorwa mu buryo bw'umwijima nemera ko umupira ukinwa mu kibuga and I really believe ko iyo watoje ikipe neza yatsinda ariko abakinnyi bakuru dufite mu Rwanda ntari buvuga amazina ku mpamvu z'umutekano wabo bamaze kwangirika mu bitekerezo bazi ko gutsinda umukino bisaba izindi mbaraga inazi mu gihe ibyo bintu babikora yo ndabimwiraga mu buryo go bati nazi rahari batuye aragiterekamo yakiguze babwiye president wa Rayon Sports sindi bavuga amazina bamusabye amafaranga yo gukorera ya match match amagaju apana kuvuga match amagaju bamusabye gukora iyo match no way president arambira ngo simpari ndi mu masengesho biri no mu byatumye akinye bakuru abakinye bariyo bamwe na bamwe ngo baza muri no match batishimye bamwe ntibanakoreshwa bavuga ngo ntabwo turi kubona ikipe itubacking ntabwo twakoze match ya Marine ntabwo twajya muri match ya Magaju tutarikozimba bivuga abakinnyi bakuru ba Rayon Sports bamwe twita abasinya utagira izina nari kuvuga ntibemera ko bashobora gutsinda Marine cyangwa Magaju badakoresheje amarozi inazi nje ngavuga yuko rero niba ari uko wabaguzuzi yuko ariko babyizera ubwiye founding ugomba kuba founding muri icyo gikorwa numbwira ngo ugiye gusenya iyo myumvire wakabaye warabimenye kare ntubagure ya myaka transfer iyo ni ingingo ya kabiri ndimo ndavuga ibintu byose biri ku murongo bisobanutse ubwo directly mu buzi bwa Rayon Sports birimo biragerama kuko ni ibintu bazi ndumwe mu bantu bari kumenya Rayon Sports cyane muri iki gihe ntago mbyigamba ndabizi neza ushake yumve n'izindi radio rero ndayiza ubu ndayumva ingingo ya gatatu birasa nibiganisha ko amatora yo mu kwa 10 utabicunze neza president Jean Fidèle ushobora kutayagaragaramo cyane kutayatsinda ndumwe mu bantu bagukunda urabizi bitari uburyarya tuganiriye bitari imwe bitari kabiri nemeranya na management yawe ariko without results ntibikunda ariko bari nta muntu wajyana na udatsinda nta muntu wabwira ngo uri kubaka gusuza harimo kwezi kwa 9 gusa tukagira mu kwezi kwa 10 abareyo ubafite uburenganzira bwo kugena hazaza mu myaka 4 make no mistake niyo haba harimo nimbaraga wenda let's see nabo byakunda rero ndatsinda meshere za mise niyo haba harimo n'izindi imbaraga nibyo shaka kuvuga byagorana cyane ko hari umuntu wa defanda hari umuntu wa defanda yo statement onaye nizaje na zo nimbaraga nizaje nimbaraga nizambere nizije zimbaraga oya ibyo wibigira utyo icyo mubwira cyo ni kimwe nta nwa defanda yo dossier ye ahari ho hose Rayon Sports datsina nako kuko pe kwa byumva Jean Fidèle niba ukoze match ebyiri za mbere unganya utakaje amanota uri mu rugo apeli ramutse gutsinze yahita kujya imbere yahita waba ufite amanota abiri ku manota 9 mu gihe apeli yatsinda ibirarane yahita igira amanota 9 ku 9 wowe ukaba ufite abiri ku 9 yaba amanota 7 yahita igira 3 ufite abiri kandi ufite ibikini bitarakina yego tubare ko yanayitsina kuko irakomeye birashoboka ko jone ya gatatu kuri rero yarangira muri icyo gihe tubibaze mu bari sanswe Rayon Sports ifite amanota 2 ku 9 apeli ifite 9 ku 9 mu gihe apeli yahitsinda uzikiri bivuze mu apeli yabatsinze n'ibirara yaba ararindwe arindwe ni match 3 so sezo rero biri like ko mutagize icyo mukora yarangira bitarenze na mbere uko amatora sezo yaba yara jone 15 ikifaze aho ni kire jone ya gatatu none se apeli ku mezo apeli wabonye jo wabonye kwa gatandatu igusiza amanota 10 kwizigituye tuvugisha nawe wakura ushatse give up byarangiye bivemo pe
abantu rero ngira ngo ikintu gikomeye cyane kiri very alerting cyangwa se giteye kibwira abantu ati nyabona nuko abantu burya iyo barimo barabara imikino akavuga ngo imikino ibiri n'imike ariko imikino ibiri ni myinshi ugendeye kuri yo factor ya mukeba kwameze mukeba yaratameze neza sizishize akuri mikino 30 adatsingwa nasubiye kuri line up kwera ko iyi match twarekoze umu defenseur bita Abdel Matumano wa Konda w'ikipe ya Magaju umu defenseur mwiza wagaragaye neza mu match ni mwiza bafite n'undi musore wambara 7 umukongomani bagagira umukongomani itwa ni Rashid Ninde wambaye 7 yanatsinze igitego cya mbere oya nuwaje asimbura yitwa Rashid Mapoli yarasimbura ni ikikwereka ko Rayon Sports n'uburyo bwo kwikina abantu barabumenye ko yaravuga ngo nibazajya bakora amakombinezo nibyo umutoza yatubwiraga umutoza w'amagaju yaravuze ngo Rayon Sports nari mbizi ko iri bushake kumwana umupira yabwiye umunyamakuru ati ibyo bintu iyo bantu ikipe ikomeye nka Rayon Sports batangiyemo azanti felicitation ubonye inota arimwe ku ikipe hanze imbere y'ikipe ikomeye nka Rayon Sports avuga ngo oya garuka kuri iryo jambo ntabwo mbonye inota ku ikipe ikomeye mbonye inota arimwe ku ikipe y'ikigali abyibwirije muri umunani ushinzwe ibijyanye n'amajwi Eric Ndagijimana aka kantu utajya ukibwiriza utanavugishije kwizigira ugakora ugashyira muri sisiteme akantu umva kaba nk'akantu karemereye katitiza umujyi kuko kiriya kibazo cya Lorenzo nicyo gikubiyemo oya ntabwo ariwe yakubise nicyo gikubiyemo uko abantu bari gufata ikipe ya Rayon Sports ikipe isanzwe niba Marine zigakora 0-0 n'amagaje akaza kurikiye match kurikiye igakora bibiri ariko kuko amarisi yari ababaye kandi biramshitse ikabikora abanza umva ikintu giteye ubwoba mu mupira nuga ngo ikintu cyitwa reaction ku ikipe yatsi ni igitego bakakigombora igatsinda n'icya kabiri bakakigombora mu minota yanyuma muri iriya situation ikikwereka ko abantu baba bafite bifite confiance tuyivaho umutoza yavuze yuko kimwe ngo mu bintu yari azi ubwo Rayon Sports ibyige ngo yari abizi ko nayerekera umupira ngo ikazajya iwujyana nyine ikaba ari possession ko yari yasizemo abakinnyi benshi babola ngo yari abizi ko iri busiga ama espace inyuma ku bawomborenga icyo yakoze yaravugaga ati mwene mufata mujugunye mu migongo yaba y'abadefanseri hariya wawomborenga aba yavuye na bugingo ariho mushyira imipira hanyuma dufite uyu musore yitwa Mapoli wiruka azajya ahita profite izo espace kuko wawomborenga yazamutse agiye gutanga umusada tugende natwe tubateze ibibazo izo ntege nke yaraziromaritse akora igitego cya mbere yongera no gukorerwa ikosa abongera gukaraga umupira Steve Desempoto muri yanguni batsinda igitego cya kabiri mu by'ukuri mu ijambo rimwe Rayon Sports mpora mbigarukaho nubwo yaba yaratsinzwe nubwo yaba yaranganyije ni cyanga n'umunyu muri ino shampiyona mureke kutubihiriza shampiyona hakiri kare mureke kutwicira sezo mugure rutahizamu hakiri kare mureka kutwicira shampiyona hakiri kare turashaka ko reba ibikomeye kandi niba mwumva mutabishoboye ubwo mubibwire abafana ko mutabishoboye batekereza ubundi buryo kwa gatandatu mukura yanganyaga na Etincelles ubusa ku busa mukura ari mu rugo ubwo navuga ko kugeza ubu ngubu ifite inota rimwe ku manota atandatu itangiye nabi mu by'ukuri mu buryo butari bwitezwe umutoza amaze kumenyera fani ya Lotfi amaze kumenyera ikipe yaraguze yaravuzwe cyane muri transfer window sintekereza ari ikintu kirimo kubitera mu by'ukuri mukura ntabwo imeze neza ba Musoni Prote afamia Lotfi president bongere bicare barebe ikitagenda muri ekipe ya Mukura ntabwo bigenda neza cyane muri ekipe ya Mukura hari umufana wamamagaye arambwira ngo mu match ya Mukura kwinjira yari amafaranga 500 asigaye hose aravuga ati amafaranga 500 na match tubonye igice cya mbere ni menshi tubonye umukinnyi wa Truas ati badusubize des byango mvana byari bigeze abafana barahamagaye bari kuri 300 bati yari kuri 300 ubwo nta kintu turimo turabona afana bamukura ku mbuga zabo banditse binubye cyane mukura byatangiye nabi cyane mukura yitsinze abantu barishima mukomeye cyane bayikunda kuva kuri minister w'abanyi n'amahanga urugendo mu gihe n'ufana mukura cyane yahaye felicitation ekipe ya PRFC cyane mukura ntigeze ayivugaho
akeza kwitsinda ari kwivuga akanya festation mukuri kugenda itakaza abantu bayo bayikunda bayivuga kobera kwitari kwitwa neza ni match akanga bitagenda neza akabiri bafite nota rimwe muri 6 abemeze neza ntago byatangiye neza ntago batangiye neza ariko ku rwego rw'izizamukura ni bande bayitesheje amanota muri izo match byiri gasogi yayitsinze ndi butare kino wa mbere gutsindirwa butare ntabwo ari byiza ntabwo ari sinye nziza kino wa kabiri nabwo bari mu rugo etenseling inganyiriza yose kusa aya namakipe yose bashoboraga gukoraho resulta nziza ahubwo wenda bari kubona nkane wenda umwango gasogi ni yo banganyije bakabatsinze tenseri byari kumvikana ntabwo ari ntangiriro nziza nabonye hari ibintu witwa Axel Horaho avuga nzafata umwanya tuganiye numve nawe numukunzi wa mukura nawe numukunzi wa mukura asanga n'utabari skipe ya mukura avuga ngo ibintu ntago bimeze neza yanabivuze champion itaratangira yego ngo harya ngo hari umwana rotufi ngo waje uri gukora amakazi ariko ntakina akora sinzi ukuntu yavuze ngo niwe nguri gutoza rotufi ngo asa n'uwabaye perezida ndashaka kuzabikurikirana nkamenya ibyo ari byo ariko Horaho umunyabutare nawe akunda mukura naba afitemo abantu arayikurikirana ko hari statement nawe wumva ko zitarizo cyo rova tumutozaga mwita president arije umutoza arije ashaka gukora akazi ko muri management agasa n'uwaye mwana ati gihikira jamufasha muri coaching wagira mu mutoza oya oya ntabyabaye ntabyabaye turavuga uruhande rwe statement ntagarize turavuga uruhande rwe ribet statement ribet yaratabaje avugaga yuko iri amadonane makipe agomba kwigera ku kritika ejo ndukora prediction iyo kwashaka kuzarangira wese kumanya wakanga mukuru irimo makipe ne hago cyazo ni iki cyazo ni iki irimo nandwe zanava cyazo ni iki makipe ne ya mbere iri cyazo ni iki cyazo gihari okay ni adaptation ya equipe cyo ni iki cya mbere icya kabiri mukura hari ikintu kimwe yagombaga guhindura ari nacyo kintu abantu bakurikirana mukura banabwiraga komite mbere y'igihe mukura ni ikipe no mu myaka ishize ibiri tambutse ititwara neza ku kibuga cyayo abantu bari bazi ko hazaza impinduka zo kuba mukura noneho yaba ikipe itsindira ku kibuga cyayo nufata resulta zo myaka ibiri itambutse mukura iba nziza away kugeza isaha ntabwo wabimbaza kubera ko ntabwo ndi umutoza ntabwo nzi ibintu bya impamvu itaba nziza mu rugo ariko abakinnyi match ya Gasogi United narayirebye bayirebye nayo yogeje ikipe ya Mukura ifite abakinnyi beza bari abakinnyi bavuye muri Ghana na abakinnyi beza ariko nyine ubona bataramenyera na adaptation ariko nka defense yabo yari meze neza cyane mu musore bita Rushema Chris wazamuye urwego umwaka ushize nta nubwo yabonaga n'umwanya wo kubanza afite Dion nziza na wa mukinnyi wavuye muri Dreams Football Club witwa Abdul Jalil afite Dion nziza ibyo byose rero hari ibintu bibiri uyu mwaka ikipe ya Tenser ntabwo yigeze igaragara mu bintu bya recruitment ntabwo yigeze ivugwa cyane kubera ibibazo bya mikoro yagiyigira ariko ejo bundi mu kuronshinga abakinnyi mu kugaragaza imyenda n'amafaranga biragaragara ko ari abakunzi ba Etensel bahagurutse bakaba barimo rabacking ikipe ku buryo ifite abakinnyi nabo beza ntabwo yigeze ivugwa cyane Etensel ngo ifite abakinnyi b'abanyamahanga 8 ntibaratangira gukina ntibarabona ibyangombwa byo gukina Etensel abakinnyi yaguze ngo hafi ya bose b'abanyamahanga akinisha abanyarubavu gusa abanyarubavu umve iyo Etensel mukuri tashoboye gutsinda abakinnyi 8 Etensel yaguze abanyamahanga nta n'umwe urabona ibyangombwa hari akantu tugomba kuzazana kaga segima kitwa ngo mwikubite akanyafu mbere yo gukubitwa ikibando mukura mwikubita akanyafu mbere yo gukubitwa ikibando kuko urwego rwanyu ntabwo ari urwo nguko rwo kumara match ebyiri mudashobora kubona amanota atatu muri mu rugo none tujye ku zindi match ngira ngo kwa gatandatu niyo match ku cyumweru ni Muhazi yari yakira ikipe ya Gorilla banganya ubusa ku busa ingoma ngo nibyo match 0-0 hanyuma uyu munsi hari umukino umwe usoza uyu munsi wa kabiri
warwana Kigali AS Kigali na Musanze AS Kigali na Kigali ya Musanze kuri stade Kigali Pele so yakirira bise sa 9 byari byo byose acibanza AS Kigali AS Kigali yatsinzwe na Kiyovu Musanze mu kino wa mbere yasuye muhazi iroma baranganya ubusa kusa ku Musanze